Ariko inzozi narose, Mana, inzozi narose ziratanga. Wagira gute se, mwana we? Nari kurota inzozi mbi, ariko nazo ni nziza. Ariko kurota wakubise umugeshi bisobanura iki koko? Umugeshi? Nareye mukubita, mudonda, mudonda, mudonda. Ibyo bisobanuye? Nari ndimo ndiga tekinike, nari nkubita abasirikare. Muri mubi. Nari nkubita umusirikare, none na papa nawe akubita umusirikare. Tekinike zagutya, nizagutya, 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 nizagutya. Izi tekinike. Kuki untera imigeri, bimeze bite? Apfa wahagurutse ukanyereka akantu witoje neza. Ni izi tekinike nziza nziza. Jewe se? Mwemeze, mwemeze papa, mwemeze. Mwanyemeze turebe. Nanjye ndaza kumwemeza. Ya, turebe. Wewe ndi kubona satandabirana. Ni tekinike yakubise. Ehe, reka mwego. Umusaza wawe warimo amwosa nkagire. Reka nkwereke izanjye, mwana. Ngakwereka iki nijye wowe nta soni ufite. Njye reka nkwereke Papa wawe izanjye. izi tekiniki arisaziye. Reka nkwereke izanjye, apfukishwa, nkwereke izanjye. Umusirikare yaje mugira gutya. Ariko ibi byana nicyo muri kwikorezaho, jewe ikaze ndi. Wewe ko ndi kwitoreza kuri papa wawe. Byana koko, ibicenya. Sinamenya icyanyu, reka nigendere. Njye namukubise niya gutya ha kutagenda. Amazi wawe wigeze uyazana, ariko ajya ngo wamusika wamukubita. Namuvuna, namuvuna, njyewe namukubita kagutya nakagutya nakagutya n'icyagutya n'icyagutya n'icyagutya. Papa, umusirikare ndabatinya, ndabatinya, ndabatinya. Nawe wavuze ngo Ariko waje kuki usuzugura abasirikare? Kandi nawe wavuze ngo wamukubita, njye ndabatinya, nitinyira abasirikare. Hindukira ngo wakubita umusirikare. Oya. Ngo wamukubita. Ni papa bivuze. Ngo wamukubita. Ni papa, Wakubita umusirikare. Oya, oya, ni papa, ni papa bivuze. Ariko sha, urashaka gukubitwa unyikira umwana, jewe nkufungisha. Aro gitifu, hano hari umuntu yatatse, tebuka vuba vuba. Zana hano mu gitifu tuvugane, zana. Tebuka vuba vuba. Zana hano. Uretse noneho gitifu abanza kwereka wamureze. Gitifu ari wowe, turajya kugufunga ushinjwa ko mwiyemera ngo mwakubita. Wowe ushinzwe iki? Zamura ikarita ya gisirikare. Reba hano. Ariko Iyi kiracyana. ntabwo ariyo. Papa we, ukinkubitire, ukinkubitire, yego rwandiye shida, urunkubitire. Tugende kubisobanura. Tujye kubisobanura hehe? Bari hirya. Hehe? Ariko ndebere uyu muntu aba se, ese ubundi ikarita iri hehe? Ikarita iri hehe? Ariko noneho kaze nipfuka mu maso, noneho njyana. Tugende tujye kubisobanura. Mukore ibyo akanyamu byakoreye ingurube. Hakurya wakubitana. Ariko mwana we, nawe uri kuvugira, nawe uri kuvugira. Kikubita, kikubita shida cyangwa shida. Hakurya muze wasaze. Mwici. Wasaze, wasaze, uraba utabasha no kwivana ku yo uneye. Ariko ngondase, ngondase, ndase. Nkurase, nkurase. Ariko mwana we, uri kuvugira aho ngaho. Kikubita igikoresho cyo mu mutwe. Ushaka kubigira burage, nkurase. Uzi ko isasu ryawe narisinye? Ako pa za tekinike wari urose mu nzu uri mu kirangiti unasoragura, ntabwo wazimudoma. Sawa sawa, ni meya tuvugana. Hano hari umusika wonjengereje ingabo y'igihugu. Zana nyine meya. Sawa, nta Muvugishe. kibazo. Zana hano meya. Alo meya, ni meya tuvugana. Sha, aba baturage bo muri aka karere nimba barariye Amavubi, uzi ko dusanze.